Satani urashaka kudusenyera ikipe Imana yaremye itakugishije inama. Yes, kwizera kuri mwese mu gihe arikana umeze neza, twongeye tubayikatwa tubivuruza umugoroba mwiza cyane. Iracyari BDBF umwezi ndi fwa duhihanganye meze neza na probleme arahari, kandi iri tujye kwangiza umukino wa Arsenal ndetse n'ikipe ya Villarreal ni mu irushanwa rya Europa League. Irarimbuka cyangwa irarimbutse Arsenal iragiye yemwe mutabare iragiye Arsenal iri mu marembera iragiye cyangwa sirije hari ijoro rimwe rishobora kugeraho ukumva wakwisabira gupfa. Komera shikama aha ari ijoro rizo kumva wakwisabira gupfa na kanyago murahita mira katuratasi watira bana karasarata gacaje pa iri ijoro gumamo shikama mu masengesho nizerwa gumamo atasio kirana cyane munyeza mu wacu amashyi yose rwose bati yabaye mikosa ari kirana baduhaye igice cya gatatu gitanu sigaye maze ari kibazo wasigaye inirarangiye baduhaye igice cya gatatu kabisa. Ese murabizi ko inyamasho cyari kaminuza imwe kaminuza twakiwe kwa perezida kirike murayizi. Iyi kaminuza yubahwe yongere yubahwe muri hehe hari n'indirimbo rero ni uririmbire umuyobozi wa Arsenal yitwa Stani Sitani yunezi kwitwa Stani Kroenke Sitani urashaka kudusenyera ikipe Imana yaremye itakugishije inama. Kroenke urashaka kudusenyera ikipe Imana yaremye itakugishije inama. Murashaka iyera reka turebe atansiyo ni Sitani cyangwa ni Rosa. Kroenke urashaka kudusenyera ikipe Imana yaremye itakugishije inama. Murashaka iyera reka turebe habura iminota ibiri n'amasegonda arayisenye Kroenke arayisenyera irangiye harabura iminota ibiri n'amasegonda naya gumamo nketi akayinjira mu kibuga Berlin avamo watinze kare wabonyemo bame yangu ushaka igitego kumwata esikoro ukumva wakwisabira gupfa gumamo gusa atansi reka turebe abasefura musefure abasinzira musinzira ko kirajya moto amaherezo y'inzira ni mu nzira reka turebe ariya atansi yababawa abaya
Ndaraga turebe kokere. Koke nayo yakureze kokere chipe. Kokere chipe nago yakukaburi match rangi. Sova. Match rangi ye. Match rangi ye. Villarreal Manchester United ku mukino wa nyuma wa Europa League uyu mwaka. Ona America ari umutoza mubi cyanera. Biranze Ayiteta squad. Ayigiye gukoraga nk'igifuti umubyeyi wawe yamenya ko amaze kumirwa abonye ko arebe gikoze agatagwa ngo nukura koze akumirwa pe akabona ntawe yahera gukubita kuko agukubise yakumugaza akabwira ati nukura koze agatako ati nukura koze usome ibitekerezo gatoya Fosu nabihera Oya busome ibyo n'isoko ariko babyanditse Fofata ndanyuzwe mu mutima wanje witwa Rewati mushyiramo irijoro Murenza ati mushyiramo irijoro Aha shaka ati ni gumo Mama, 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 mama
Dushimira kwa twabanye no muri no match y'ikipe Arsenal ku isonga hari abakunzi bacu turashimira cyane ko abanye natwe. Ubwo nako munsi waje ko ntago twagiye tutabwiye ko twari kumwe na Gorilla Games. Bagomba gusinya kuri na raporo akavuga ibyo byagenze. Ntago twagiye tutabwiye abantu ko twari kumwe na Technologies Limited zire machine twazguye. Twari kwa kana magazine podcast kana gapya na mic page none nagakuye twari kumwe na kintu kikasava plant nizo mbaraga mfite. Twari kumwe na gasuruko ntahindi kugasonga akabona gato twari kumwe na BM lighting twari kumwe na kibogora pe technique. Twari kumwe na Mope turi kumwe na Amazing Tools turi kumwe na Good Brand turi kumwe na Kigali Ceramics. Twari kumwe na internet ya 4G twari kumwe na Messenger Transport twari kumwe na Hyundai Rwanda. Ndetse na Rwanda Form. Nuko mutadutana gahinda ariko. Tutana gahinda. Wabigira utese. Reka tubashimire cyane mukanya gato cyane yaje docteur ubwo bona mukanya gato no gahunda y'umuri maximum center mane barinde mwese bo twabanye abakunda mata ni moyanga.